Ntabwo bufite. Hanyuma urava he? Nari nzamutse kino kipangu gutya, ndi kureba. Ubwo iyo uvunika bigiye kugenda bite? Muri Faransa amanota 62. Umunsi wambabariye. Avuyemo. Wambabariye. Wari uzi ko ndi hano? Mbizi. Abandi bakwiga iki z'imibare, wowe ukaba uri gusimbuka ikigo. Ntose ndagisimbutse? Abantu bakoresha imibare ngo nibura bazagere ku cyo bifuza, ugakoresha imibare wurira ikigo. None se Izi metero zingahe usimbutse? 3. 3, okay. Oya, ni imwe. Kuko uzi metero 3 wayisimbuka. Ubonetse byabazwa nde? Byabazwa ikigo. Byabazwa ikigo. Haragutumye gusimbuka? Ese njye nari nsimbutse? Urabona hari ukuntu uri gusuzuma hano ukareba niba inkweto barayishyizemo neza. Billet de sortie mereza hano. Nta billet, nta billet ufite. Habaye 72. 70. Ntuzi ko numva y'umwaka wose uwukuyemo, ubwo iyo maherezo ni ayahe? Ni imyaka 10 nayimaramo kandi nkazagusubiza mpaka sha. Ayo ngo mwe mwinge muransuzugura, ntabwo ndi animateur, ntabwo ndi préfet, ntabwo ndi master, ntabwo ndi iki. Ntuzi se uri umwarimu bisanzwe? Ndi umwarimu bisanzwe, ariko nanjye nshinzwe kumenya discipline yawe. Ntuse kubera icyo ubundi Ndi ugenda. Titulaire wawe, njye mbishatse ubyumva nakwima bulletin nkagusubiza imyaka n'imyandiko. Ese kubera icyo ubundi ukunda kungendaho? Njye kugendaho? Uranshakaho iki? Ni usanze aho wari uri cyangwa usanze aho narindi? Usanze aho wari uri, ariko se ntabwo ibi ngibi ntabwo wambabarira, uba ari Nkubabarira? nkaciye amabere. Nkubabarira? Nongeraho ayandi nibyo ushaka? Oya, ni Nta soni wiyakuramo. wowe. Ariko se kutatebeje kwanza? Ibi ni icyo wambaye, tebeza vuba, gira vuba vuba. Ndamanya kure. Cinq points. Soni, insinye shati kutameshe, kutameshe. Nayifuze noneho. Nose umuntu ateze moto ntabwo yahura n'ibi bizazane mu nzira? Ibyo gutega moto ntabwo bindeba. Uretse, tonde, tonde, fungura ndebe, fungura ndebe. Nta sengeri wambaye. Gusa nose nibyo nabyo biba Ikindi. Ikindi Yewe we, izi ni imbyiro. Nose ngira imbyiro. Ntabyo ukaraba, iyi ntabwo ari imbyiro ndeba. Ngenda karaba. Ubundi ushinzwe isuku, ushinzwe uburezi, ushinzwe Ushinzwe discipline muri rusange. Discipline murimo imivugire myiza, kwambara neza, isuku. Aha izi nkweto, iyi ni douche wahagazemo? Inkweto zihe? Izi ngizi, utu dusiripu ukuntu ari udusirimu. Nako mubizi neza amabwiriza y'ikigo twabahaye, harimo kuba wambaye neza, wambaye inkweto zifunze z'umukara, kandi ndayamaramo. Wowe se kutambaye iz'umukara? Ngenda mwarimu. None se Mwarimu, najyanisha umwenda nambaye. Waretse kungenda. Birago kureba ikindi, umusatsi wawe uratuva kwiyogoshesha, uri umukinnyi w'umupira. None kuki ugira gutya? Nyina baba sindi umukinnyi Ibyo w'ikino. ntaho bihuriye, ntaho bihuriye. Ngiye mba ngomba kugira. Hindukira ndebe inyuma, hindukira ndebe inyuma. Ipantaro yaracitse. Munsi ibi ngibi byo birakureba. Ntabwo mu kwambara ipantaro yacutse, iyo usohotse ikigo bakareba ipantaro wambaye uko isa, bashobora kugiyeka kuko twebwe turabahirimbiri, kandi ntabwo ibyo bishoboka. Ceinture yawe uri hehe? Umukandara rero, utu tuntu mwaduhaye ni dutoya, ntabwo umukandara wacu ntabwo. Ntabwo wacamo. Reba ni Ngo utize wanjye kucamo. Ntabwo rwose ntabwo. Ntabwo wacamo. Buretse, buretse, buretse. You think say they wise? Kuciyemo amata 60. Mo gbé wọn láńdíkà. 60. Ikindi kandi none aha ngaha ndakuzana umubyeyi. Buretse, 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 muri amanota yawe, amanota 460. None se amanota 400 koko ubwanyuma? Uzayakora imyaka nibura 4. None unanumye n'umubyeyi. Genda uzane umubyeyi, kandi nutinde ndongeraho andi. Se wambabariye koko? Ndakubongereza n'umubyeyi. Wambabariye koko? Urabyanze? Moya. Unyita préfet, ntabwo ndaba we, ariko niyo ngana. Nose Wabyumvise? Mwangiye rwose, mbabarira ngiye rwose, nuko ntabwo ngiye nzongera. Ndavuze ngo genda uzane umubyeyi. Maze iyo bigeze ku mubyeyi, nukuri ngiye ntinya ababyeyi banjye. Mbabarira rwose. We, maze kuba ikirara, ariko mbabarira. Nose unyweyemo aya manota yose? Okay, guma aho ngaho none. Oya, ntacyo, reka njye kumuzana. Dore umuzane vuba vuba. Soni, ntabwo tutagira ngo tubigishe bikabananira sha. Wowe usimbutse iki kukavunika, ntabwo byangiraho ingaruka njyewe. Uramuzana kandi ureba nabizana kwirukana. Umva, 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 umva nkubaze. Hirya gatoya, yego mukuru wanjye, nakubaza gato. Leta nk'ibi kuko ndi kwihuta cyane, urabona. Reka nkubaze, ni ukuri. Bite biteze? Bitari sawa sawa. Amakuru yawe? Amakuru yo ni meza. Mbona ndashaka kugusaba agaserivisi, ariko umfashije wakankorera rwose. Serivisi neza itubwo. Bo urabona niga kuri kino kigo cy'uno mwarimu washinze akantu k'agapirite gutya, atwigisha étude, aranatwigisha mu buzima busanzwe. So nandi gukorera amasomo bisanzwe, ndangije. Buri karabu reka nze nyigure. Oya, ntabwo ari, ntabwo impamvu ari iyo Ese nyine ngiyo. iki kintu mpagaritse? Ndangije ubwo mba ndavuze ni reka ndebe ukuntu beto zacu baba barazubatse, hari ukuntu zijyamo Njye se? Oya. Ntabwo, wapi, ntabwo. Noneho ndangije, ndacyari kukubwira, abanza unyuma. Noneho ndangije. Leta micare kuko nakubwiye ko ari iminota 2. Yego, noneho ndangije mu gusimbuka hasi tuba turahuye, ubwo barambwiye ngo ningende, ankuramo amanota y'ibindi bintu byose Ntacyo bitandukanye. mbifite, ubwo Urabizi. tuzavuga. Nyine umva maze nkubwire. Nta mazu mfite, reka kode. Oya, ikintu ngiye Ikintu nyine nagushakiraga, abanza unyumve se, ikintu ngiye nagushakiraga, nashakaga Kwihutira, yuko twihutishe. tujyana ukambera umubyeyi. Umubyeyi se narakubyaye? Kuko mama, kuko papa, ndamutse mbabwiye yuko banyirukanye Barapfuye. Ntabwo nabakira, oya, ntabwo Umusore nabakira. bari Bankorera ibintu bitigeze bibaho no muri iyi si. Nyababyeyi twita. Noneho ngenda gusabye mfasha tujyane, ngende hariya umbere umubyeyi. Byamabonesha se? Nyine bigaragare ko uri umubyeyi, ngenda genda mbwira umwarimu ati ngo uyu mubyeyi nari muzanye, nyine uhambere, ntabwo bitinda, ni utuntu tubiri wakubwira uti rero umwana wawe mukosore, ariko ntuze kunkubita bya nyabyo, ukajya umbwira. Sinagukubise, wakumva gute yuko ndi Oya, umubyeyi wawe? Ukuntu biri bugende, uzajya umbwira mbura rero nkubwire sha, gutya na gutya, genda usukure iyo misatsi yawe, ugire gute, usubire mu ishuri, kandi sinzongere kugaruka hano bakuntuma, siko bimeze? Izo uri Bihite kutogoshesha birangira. ubwo bwanwa, ubundi bahera aho kubona kwirukana. Ya, urumva? Utogosheshe ubwanwa bungana gutyo. Mwarimu wacu nawe agira ubwanwa, niyo mpamvu. Agira ubwanwa? Eh. N'ubwo bwawe? Rwose Budasokoje? Twaramukurikije. Mwamukurikije. Noneho ubwo rero Kwirukanye se ntabwo biri butinde, ngewe mfasha rwose ubona ko serivisi. Ubwo serivisi nyine ndabyumva, ariko ntabwo. Ngewe mfashe rwose n'akantu ngewe nakaguha, ariko Akantu? Ariko tukagenda Banza ukore abashaka. Tukagenda ugahita ni rwose nibitinde ni iminota 2. Iminota 2. Mfasha rwose. Hanze turebe tubisanga he, saa 4:30. Saa 4:35 ndabamavu. Uraba uhavuye kuko dore ni hano hirya ye. Gahunda ya saa 5 wa muhungu. Ni ukuri Taza kw'Imana. kureba nawe sasa. Rero reka ibyo tubivemo, cyakumye ku kantu ni kantu ki? Nyine ukuntu turi bubigenze ese, twabanje tukabikora, ako kantu ndaza Aya. kukubwira nyuma. Reka sha, abana b'iki. Ntacyo mbo ntabwo nshobora kukura n'agacupa, genda nkwemereyemo amacupa abiri, amwe manini kabisa yigize Urwo ndetse original. Ni rwo nywa, sinjye nywa ziriya za rufugo. Ubwo noneho ngenda ewa ndaruguhagika, rugende rwigere muri iyo nda yawe rwose, urahavura. Ku buryo irahita imera nkaho igira amabosi. Ni ukuri Hano kw'Imana. yuko nanambe n'agakubeta, ariko wabibonye neza. None se ku kigendanye no kukubera umubyeyi, uwo harya ni directeur cyangwa umwarimu? Nyine ni umwarimu, ariko ahagarariye abarimu, nyine ni préfet w'abana. Urumva ni nk'umuduwayi w'abana. None se urabona imyambaro nambara, sibyo? Urabona ngenda isonje mu mudundo umuvinyi nyine. Si ubibona se? Nyine aka kanya ibyo rega wibitindaho, icyo hari ababa bashaka ku ishuri ni umuntu ugaragara nk'umuntu Ese ukuze. ubundi ko mbona uruta, ndakubera umubyeyi gute ubundi? Burya baba bashaka umuntu nyine utari njye. Niyo nazana n'agahinja. Agahinja se karabyara ikigabo cy'ubwanwa nk'ubu ngubu? Njye tugende, mwijije ko nta kibazo biri buze gutera. Nta kibazo. Okay, bakwita ngo iki? Menye amazina yawe, nagira imbere nkarya indimi. Mbo nitwa Mubi François. Okay. Ku kigendanye se, minerval warayishyuye? Bataza kunyishyuza minerval warwana rw'urutwe rungana gutyo. Minerval njye narayishyuye. Warayishyuye? Mu rugo Neza. ntibajya. Borudero. Urumva borudero ni Njye nagera bagatangira kunyita bya Rega, ntuzi sinakubwiye ngo ngo yasima, ngo ibiki n'ibiki. Ibyo byose rwose hariya Ureba ntabwo nkabona, ndi kukureba Préfet wanjye nkabona ntabwo ajya asa abikaze, oya, ntabwo ajya abikaze. Ikindi kandi urabanza umbwire amazina y'ababyeyi bawe bombi, mbwira ikindi, umbwire barumuna bawe muvukana, bakuru bawe, karitsiye uvukamo, ndetse n'umwaka wigamo, bataza kubimbaza ngiye nkarya iminwa hariya. Ugira ngo wa munyarwanda we nturi kwigora, ibyo ntabwo aba ari bubikubaze, ni iminota 2 akakubwira uti ngo umuhungu wawe yambara silipa, ntabwo ajya yambara ngo atebeze, ntajya yambara isengeri mu ishati, ubundi uhita uvuga uti inkweto zifunze azajya azambara kandi z'umukara, atebeze n'iyo sengeri, n'isuku bibonekere ku gihe, bagahita bakoreka ukigendera. Ibyo rwikwigora rwose byaba Nimba ari uko bari bimeze, nta kukubaza. kibazo, noneho twagenda sasa. Tugende noneho. Hageze. Kabisa. Se kandi ubwo Uze kwitonda, uze kwitonda, utaza kugira akantu na kamwe ukora kajyanye no kuvuga ibintu utabajijwe. Iyo misese we. Waramutse, amakuru yawe? Hanyuma se ni wowe mubyeyi wa muri Faransa? Ndi umubyeyi wa muri Francois, numvise ngo umwana. Nibura yigeze kuganiriza ku bibazo bye cyangwa amakosa ye? Twaraganiriye, gusa ntabwo twaganiriye umwanya munini. Bitewe n'uko Umubyeyi waramuganirije? Naramubwiye. Ndetse gute uba uri umubyeyi wiyubashye gutyo, wajya kubyara ukabyara umwana udashobotse ko? Ahora n'icyo wamureze. By'isi nawe urabizi. Ndabizi. Agatebe gatoki rwose. Kure rero biravuna. Cyane. Nibura na mama mubonye agaciro ka mwarimu, ejo tuzamure mu mishahara ngo batuzamuye bamwe na bamwe ugasanga abantu bashatse kumwungunika. Oya, kubazamura ni ngombwa rwose. Reka mbibona. Nibura umwana si umwana wawe? Ni umwana wanjye. Reba ukuntu byonyine aba yakuzonze hano kubera ngo tuvuga. Iminsi yashize mu bugere. Cyane cyane abana rero bavuga ngo baba bafite amafaranga, ntabwo baba bashobotse. Ibi nabo barabyitwaza kenshi. Hanyuma rero kamubwira, hano kuberamo inama n'undi y'abandi barimu n'umuyobozi arahari. Ubundi nuko ari amahirwe bikaba bitajya ku muyobozi wo hejuru, kuri diregiteri, bimugeza akamenya ko muri Francois ntaramwirukana burundu. Gusa yabijyana ikindi, amakosa akora uyavunje amafaranga wagura ikiyaga cya Cyohoha n'amafi arimo n'iminyorogoto n'ingona Niko zose. sha, ugeze ku rwego rw'uko amakosa ukora yavunjwamo Ikiyaga ako cya kamiliyoni. Cyohoha abyumvise? Ibyo bya mirenge byose bikavunjwa mu Ntashobotse, ubwenge bwe bwibera mu musatsi, ubwonko bwe wagira ngo inzoka buhushyemo. Cyakora icyo gitwa se wumva iby'umuyobozi akubwira. Hanyuma rero muze tujye hariya ku ruhande, nshaka ko tuganirira. Nta kibazo. Muhaguruke. Umwana rwose tugire icyo twamukoraho kuko Maze rero wa mubyeyi we, rero tuganire, wenda tuganire ahangaha ntanakubeshye, burya ahantu hasimbutse n'ahangaha. Ruriya rukuta Reba rureshya urukuta kuri rureshya gutya, umuhungu wawe yasimbuka ugasanga imirundi irazamutse igeze mu mavi cyangwa ikanahari ikagera mu gifu. Ikibazo cyari kuba ari icyande? Cyari kuba ari icy'umwarimu. Mwarangiza rero ngo ntabwo tuzi kurera. Niko sha. Kuriya samburoma mu gitondo buri munsi turabivuga. Wigihe ku rubasi ku buryo usimbuka urukuta rwa metero 360. Ntabwo Ah, zigeze. n'isoni Ntabwo ugatinya. zigeze, ziri metero 7. 7. Ndabonaga ari 360. Oya, ntabwo zigeze. Hanyuma rero nta bintu byinshi, ibwiriza rirahari, tubabwira kenshi mu nama z'ababyeyi, nubwo ujya uza ntabwo mbizi. Ubu ni imifuka 7 y'isima. Mana y'u Rwanda! Kuko yasimbutse. Imifuka 7 y'isima urayizana. Asha. Ikindi uretse ntabwo bihagije, noneho hejuru yaho uragenda uzana ibizingo 82 bya senyenge. Kubaka iki? Mujye kubaka ikindi kigo? Ni ukugira ngo noneho kunya gusimbuka azajya atinya ya senyenge. Nose nyitinya, nose ko numva tugiye gukurutira ikigo cya namwe rero? Ntabwo ari ugikorotira, ni ibwiriza ryacu twebwe abayobozi muri finance. Ntabwo ibyo wowe ntabwo bikureba, wabyumvise neza? Narakubwiye. Hanyuma rero wa mubyeyi we, uri umubyeyi nka bundi. Cyane rwose. Umwana wawe ishati yamundodeye akora muri boucherie, cyo kireshya icyo uko Yayikuye. Noneho undebere, reba ku maboko, zana amaboko imbere, zana amaboko imbere, zana amaboko imbere vuba, utongere amakosa warebye. Mana Uyu ni umunyeshuri, ubwanwa n'umusatsi ntabwo yiyogosha, ubindebere wa mubyeyi wawe. Mwarangiza ngo njyewe Manase ngo ndi umwarimu, ndi umurezi mubi. Ndebere ipantaro yambaye, iyo nizo kamambiri, ntajya ashoboka na rimwe gutebeza, ntajya bikozwa. Tebeza turebe, tebeza, tebeza. Muri abakene bangana iki kurya mwabura ceinture mwayibura? Ipantaro ubwayo ingana gutya. Rwose numiwe pe, nanjye ubu byandenze. Ntabwo bufite. Iki ni kimwe ugeze naho kwigana telefone. Mu bigana telefone. How many times would they tell you? Ntabwo ari iyawe. You be mumu. Iyi ni mubazi y'umumotari wanzanye mu gitondo. Nta kibazo, yagitora amasomo nawe urongera uranjijishije. Ni Ubundi akambwira mubyeyi, telefone kuyifatana umunyeshuri, gare gutahana n'ababyeyi be bose bagataha, nta nubwo yongera kugaruka ahangaha. Ariko ntacyo, tuzayikubita imyaka 32, umwana wawe, bucura bw'umwana wawe nuzaza hano nibura tuzayimuha. Nta soni. Njyewe biba byateye. Nta soni koko. Nk'ubwo mugiye he? Tugiye kuri toilette. Mwese icyarimwe? Yego. Mwashyizemo réveil ku buryo mwese mushakira icyarimwe? Cyane. Amasegonda 2 muhite mugaruka. Wa mubyeyi we, nimba mbavuga. Abibonye. Ndebera abana b'abakobwa bangana kuriya, ntibashoreranye. Yisuri. Neza, kuba kujya mu bwiherero bisaba kubiregera ku buryo umwe abishaka undi agahita abishaka. Ni rwa rugomo nyine nk'urwo rwose rw'uyu nguyu. Okay, Ubuse noneho nakagombye rero. kuza ahangaha? Maze rero wa mubyeyi we rero, ubu ikibazo cyawe mubi reka tugisoreze ahangaha. Bwa mbere ajya kugenda nari namukuyemo amanota 262 muri iki Igihembwe? Muri iki gihembwe. Ubu rero igikurikiyeho, wowe ubwo twabaze ya asima ndetse n'umwana yantesheje ndi kwigisha abandi bana, nkaba ntabigishije uko nahagaze ahangaha, kandi ntabwo aribyo byanzanye ahangaha. Tugiye kujya kwa noteri, usinyira ibyo tuvuganiye ahangaha, amafaranga yo kuguca, kuko ni mu mafaranga byose bibarirwa. Nituva kwa noteri tujye kwa meya, usinye ko amafaranga bose hamwe n'amafaranga 710, 710,000, niyo urasinyira ko ikosa rya mubi turyaniriye, sibyo? Ibyo ngibyo 710. Urasiga indangamuntu, ariko wanasinye ndetse n'imyirondoro yawe aho umuntu agushakira hose. Ayo mafaranga yishyurwa nibura iminsi 3. Arenze iminsi 3 tuzaza kugushaka n'inzego z'umutekano. Gusa shaka ubone ubundi deal wanzanyemo bitangiye kuvuga yuko ngiye kujya mu buyobozi. Icyari iminota 2 gihindutse umunsi wose. Gusa ceceka aho ngaho atakumva wowe. Uba mubyeyi we, harya ubusanzwe mubiri umwana wa kangahe iwanyu? Mubi buriya ni umwana wanjye wa kane. Mubi, umbwiye ko anyura umwana wa kangahe? Umwana wa mbere. Hanyuma se abakurikira bamaze kwitaba Imana ku buryo yigira uwa mbere? Mutume ikaritsiye harya? Twe rwa Rutabo. Yewe we, kiranyicishije. Mubi, ikabuga abayo rwa Rutabura. Oh, sorry, sorry, sorry. Don't cry, don't cry. Jya mu ishuri wowe, igendere, igendere. Rero nkubwire, ababyeyi batekamutwe nkamwe ntabwo uri bucike. Ntabwo ndi umutekamutwe umuyobozi. Ubundi se nyibwirira, mu nama y'ubushize hari ukuntu twabivuze ko mu gihe ababyeyi b'umwana batabonetse hari ukuntu mwashaka kubahagararira mu gihe umwana agize ikibazo. Mwebwe mwahisemo ko ari uzajya ubahagararira? Twanzuye yuko so ubu Mama. Fata umuhungu wa musubirane, muzagaruke nyuma y'imyaka 62. Here is God. Oh. Ngo ntiyabaye. Ntabwo yabaye. Urambaye ishati gutyo, uri kuva kwese mu mucanga. Ruteye guseka nyarubuga. Sima ndetse n'umwana yantesheje ndi kwigisha abandi bana, nkaba ntabigishije uko nahagaze ahangaha, kandi ntabwo aribyo byanzanye ahangaha. Tugiye kujya kwa noteri, usinyira ibyo tuvuganiye ahangaha, amafaranga yo kuguca, kuko ni mu mafaranga byose bibarirwa. Nituva kwa moteri, nituva kwa